Murakaza neza kuri channel yanjye. Niba uri mushya ngo wahaye ikaze kandi niba usanzwe nawe wahawe ikaze. Uyu munsi tukaba ngiye kubagezaho urutonde rw'abahanzi nyarwanda bafunzwe 10. Benshi mukaba musanzwe mubazi, akaba ari ibyamamare mwari musanzwe mukunda cyane kandi mwubaha. Iyi channel ikaba ibagezaho amakuru, comedy ndetse n'udushya tugiye dutandukanye. Muri kumwe na Shemsi kandi nkaba ngusaba gukurikirana iyi video ikarangira kuko hari byinshi mbahishiye muri iyi video iri imbere. Kuri uru rutonde rw'abahanzi bafunzwe, abenshi baruriho biganjemo abo mu njyana ya hip hop, kandi abenshi baruriho bagiye bazira icyaha kijyanye n'ibiyobyabwenge ndetse n'uburara. Bikaba bigaragara mu byo kuri injyana ya hip hop hano mu Rwanda yugarijwe n'ibiyobyabwenge. Umwanya wa 10 turasanga umuhanzi Green P cyangwa se El Gringo ku mazina y'ababyeyi, uzwi ku izina rya Rukundo Eri, wahoze mu itsinda rya Tough Gang. Umuhanzi mu by'ukuri nawe wakunzwe mu bitandukanye mu ndirimbo zakunzwe, urugero nk'ingi Chumisha Reba bachiba du followinga kuva kera inzozi nta gihinduka indanirije utakereka mwese ni mukangu kwa kujisha industry nuko umwe mu bahanzi nawe mu by'ukuri wafashwe agafungwa azira gukoresha ibijyanye n'ibiyobyabwenge mu mwaka ushize w'2019, ariko akaba yaraje kurekurwa nyuma yo kugaragaza ko yisubiyeho. Ubu ngubu akaba mu by'ukuri nawe ameze neza, ariko mu by'ukuri ibyo muziki akaba atarabigarukamo neza. Tukaba tumwifuriza kuba yagaruka mu muziki agakomeza agashimisha abakunzi be. Ku mwanya wa 9 turasanga umuhanzi Gisa Cy'Inganzo cyangwa se Gisa James, amazina yiswe n'ababyeyi be. Akaba ari umuhanzi mu by'ukuri ufite impano igaragarira buri umwe wese, ariko kubera ibibazo bijyanye no gukoresha ibiyobyabwenge cyane, akaba ari umwe mu bahanzi bagiye bafungwa inshuro nyinshi cyane. Ibyo bikaba nta utabizi muri iki gihugu cy'u Rwanda. Umwe mu bahanzi mu by'ukuri bigaragara ko yagiye yangizwa bikomeye ndetse agasigazwa inyuma no gukoresha ibiyobyabwenge. Mu mwaka wa 2017 akaba yarafunzwe inshuro nyinshi, ariko ikigaragara cyo uyu mwaka akaba yaraje gufungurwa. Ubu ngubu umuhanzi Gisa James cyangwa se Gisa Cy'Inganzo akaba yarafunguwe, akaba mu by'ukuri yamaze no kubona timu imufasha mu gukomeza kuzamura impano ye. Ubu ngubu yagiye asohora indirimbo zigiye zitandukanye. Mu by'ukuri akaba yaragiye atangaza nawe ubwe ko ibyo yakoraga sinzi cyamuteraga kubikora, ariko ubu ngubu akaba yarisubiyeho. Bikaba bigaragaza icyizere mu by'ukuri ko agiye kutuzanira ibintu byiza cyane. Tuba tumwifuriza amahirwe yo gukomeza akora neza ajya imbere mu by'ukuri. Ku mwanya wa 8 turasanga umuhanzi mutakwibagirwa mu njyana zimeze gutya zaziryoheye amatwi. birirwa mu bujajwa barara barogotwa ejo bundi yaje kubinda grand sere wanjye maze mutero twatsi ntiyakundana n'umusore w'umukene atazataha muri uwo nta wundi ni umuhanzi Negji de Genero. Negji de Genero ni umwe mu bahanzi mu by'ukuri wafunzweho inshuro nyinshi cyane. Abaturanye nawe cyangwa se abamuzi mukaba mubizi. Umuhanzi mu by'ukuri wagiye uvugwaho ibintu bitandukanye cyane, agendaga avugwaho ikijyanye no gukoresha ibiyobyabwenge, haba kubicuruza haba ndetse no kubikoresha, ndetse n'ibindi bijyanye n'ubujura. Ubu ngubu aho tuvukira, ubu ngubu akaba afungiwe mu kigo cy'iwawa, ariko agiye kuzasohoka vuba. Akaba ari umwe mu bahanzi nawe wafunzwe cyane, kandi umwe mu bahanzi wari ufite impano, bigaragara ko nawe yari kuzamuka, ariko kubera impamvu zijyanye n'ibiyobyabwenge nawe akaba yaragiye asigara inyuma. Umwanya wa 7 turasanga umuhanzi Kizito Mihigo. Kizito Mihigo ni umwe mu bahanzi bari bakunzwe mu gihe cyashize, aho yari umwe mu bafatanyabikorwa ba leta muri gahunda zitandukanye z'igihugu, zirimo izo kwibuka, izikangurira abantu gukunda igihugu ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Umwe mu bahanzi mu by'ukuri utarakekirwagaho ikintu na kimwe cy'icyaha, ariko bitunguranye mu mwaka wa 2014 yaje gufatwa arafungwa. Akaba yarashinjwaga iki cyaha kijyanye n'ubugambanyi ndetse no gukorana n'abanzi b'igihugu, ndetse n'icyaha cyo gushaka kugirana nabo ubutegetsi buriho. Ariko mu by'ukuri akaba yaragiye atungura abantu benshi, aho benshi babibazaga niba ibyo bumva ari byo cyangwa se atari byo. Mu 2015 nibwo Kizito yahise akatirwa gufungwa imyaka 10 nyuma yo guhamwa n'icyaha birimo kurema umutwe w'abagizi ba nabi, icyaha cy'ubugambanyi bwo kugirira nabi ubutegetsi buriho, ndetse n'icyaha cy'ubwoshye bwo kugirira nabi Perezida wa Repubulika, n'icyo gukora umugambi w'icyaha cy'ubwicanyi.
Ku mwanya wa gatandatu tuhasanga umuhanzi Tuyishime Joshua uzwi nka Jay Polly, akaba yarakatiwe igifungo cy'amezi 5 nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo gukubita no gukomeretsa umugore we akamukura amenyo. Jay Polly akaba mu by'ukuri yarahise mu by'ukuri afungwa akajyanwa muri gereza nkuru ya Kigali, aho mu by'ukuri yamazemo amezi 3 asohoka igihano cye kitarangiye, ariko bikaba byaramuhaye isomo akavamo yarisubiyeho atangariza abanyamakuru mu by'ukuri kagarukanye ingamba nshya ndetse no kwisubiraho we n'umugore we ubu bakaba bariyunze. Nyuma yo kuva muri gereza yahiriwe n'amahirwe aho yahise asinyishwa mu nzu itunganya umuziki ya Deme. Ku mwanya wa gatanu turahasanga umuhanzi Ngabo Medali cyangwa se Meddy, umwe mu bahanzi b'ibyamamare u Rwanda rufite. Mu rukerera rwo kuwa mbere tariki ya 21 Ukwakira 2019 yatawe muri yombi na polisi y'u Rwanda aho yari akurikiranyweho no gutwara imodoka yasinze. Meddy ukunzwe cyane mu ndirimbo Slow iri kumufungurira amarembo yo kwamamara ku rwego rw'isi nzima, yafungiwe kuri sitasiyo ya polisi ikorera i Remera mu mujyi wa Kigali. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali CIP Mutesi Marigoriti akaba yarabitangarije Inyarwanda ko Meddy yatawe muri yombi ahagana saa 8 z'ijoro, aho yagize ati ayo makuru yo niyo rwose, yafashwe saa 8 z'ijoro afatirwa i Remera atwaye imodoka yanyweye ibisindisha yarengeje urugero. Itegeko rikaba rivuga ko umuntu ufashwe yanyweye ibisindisha akarenza urugero afungwa iminsi 5 hanyuma agacibwa amande y'amafaranga 150. Meddy rero akaba yaraje gufungwa iminsi 5 yose arayirangiza nyuma yuko yari hamwe n'icyaha cyo gutwara imodoka yasinze. Umwe mu bahanzi mu by'ukuri byatunguye abantu benshi kuba ari umwe mu bahanzi bafunzwe kandi azwiho kwitonda ndetse no kwitwararika mu bahanzi bose bazwi hano mu gihugu.